Nigeze kurakara antera umushito mu nda, amaraso araza. Nari mubona namuprankinze ko nagiye hanze, ararira, arababara. Yayindi yo kuri airport? Ego, noneho ngarutse. Yamaze kudesigninga imyambaro muzambara mu bukwe? Ah, arimo aradesigninga ibintu byose bijyanye na decoration. Ntabwo ari imyenda gusa, na decoration twarayimuhaye, yego. Ubukwe buzaba ryari? Queen ibyo bintu arabyujuje. Queen ntago ari umuntu w'igifura, ntabwo ashobora kugendera mu kigare cyangwa ngo yumve ngo ibintu by'amatiku nk'uko twabivuzeho mbere. Njyewe namusabye umukobwa. Wamusabye Njyewe nifuza umukobwa. kubyara umukobwa w'imfura igihe tuzaba twabyariye, yego. Hanyuma kwi wowe? Ukumva ngo urabishaka, ukumva. Uramutse usanze nka Regis ari ikiremba se? Namwihangana kuko mukunda. Wabimenye gute kwi? Wamenye gute ko Regis atari ikiremba? Hari abakobwa benshi twagiye tubona b'abana mu bitekerezo, ukabona ko batarafata umwanzuro wo kuba yaba wife material, sibyo? Harimo n'abo mwakundanye. Uyu munsi umubano wa Regis na Miki ni umubano wasobanura gute? Ni umubano w'abavandimwe ariko batavugana. Rero umubano wanjye nawe ushobora kuba utameze neza kuko ntituvugana. Habaye iki? Nta na kimwe cyabaye. Oya. Habayeho kubaho, gutangira no kurangira. Ntabwo tugishaka kuvuga no ku bantu kuko ntabwo ari byiza, ntitunabikunda. Ega nta nyungu zirimo. Ariko mu by'ukuri iminsi yashize twarahuye pe, ndanamusuhuza. Twahuye muri iri rushanwa n'ubundi turimo, ndamusuhuza ati: "Muraho neza, Miki." Ariko mu by'ukuri naje gusaba byaramurakaje. Hari abantu banyoreje agace, sinzi se nakabonye gutyo, niba ari Olivier wakanyeretse cyangwa muri phone, arambwira ngo ntibarinde, sinzi umuntu wakanyiritse, numva ntamwibuka. Mbona abantu bavuze ngo naramusuhuje, niyo ngaruka muri karindwi. Ni ukuri kw'Imana. Ngaruka? Ngo naramusuhuje ngaruka muri karindwi, ngo Ubwo ni yamuciyeho ngaramusuhuza, ngo namuciyeho ndamusuhuza aruka muri karindwi. Muziyunge, nibinakunda mwongere mukorane project. Yego. Hari icyo twijeje Cyo kuba gukora nyine iki? wasaba imbabazi Miki. Abyemeye, ni Oya. ukuri kw'Imana. Nyine wowe wazimusaba.